Umpe Bibiliya kuko ari inezeza. Umpe Bibiliya imbwira iby'ubugingo. Tugeze mu mwanya mwiza wo kwiga Bibiliya muri gahunda yo gusoma igice kimwe ku munsi. Muri iki cyumweru tuzasoma Ibyakozwe n'Intumwa igice cya 13, icya 14, icya 15, icya 16, icya 17, icya 18 n'icya 19. Imana izatuyoboze mwuka muziranenge. Ibyakozwe n'Intumwa igice cya 13. Abamisiyoneri boherejwe kure. Mu itorero ryo muri Antiyokiya habagayo abahanuzi n'abigisha. Simoni umunyakurene bitaga Rukara, wa wundi wikoreye umusaraba wa Kristo, yari umwe muri bo. Umwuka yahagurukije Barinaba na Sawuli, maze bamaze kwiyiriza ubusa no gusenga, itorero ribohereza kwamamaza ibya Kristo. Bageze i Kupuro aho Barinaba yavukaga, babwiriza ubutumwa maze bakomeza n'i Pafu. Hari umuyuda wabarwanije cyane witwaga Bari Yesu, yari yararetse gutungana no gukomeza amategeko y'abasekuruza, ahubwo ahinduka umupfumu. Hari abantu benshi bahoze ari abo mu itorero, nyamara igihe cyagera bagahinduka abarwanya iby'itorero ryigisha. Uwo mupfumu Imana yamuhanishije guhuma amaso, maze atangira kugenda akabakaba. Umutware w'Umuroma wari uhari yizera Yesu. Imana ihitamo guhumisha imitima y'abinangiye, maze igahumura abafite inyota yo gukiranuka. Muri iki gice nibwo Sawuli yarekeye aho gukoresha iri zina, maze afata irindi yarasanganywe ry'Ikigiriki ari ryo Pawulo. Pawulo yabwirije mu nsengero z'Abayuda, maze abaho barizera. Izina rya Pawulo kandi risobanura ngo uworoheje hanyuma y'abandi. Abo yabwirizaga kenshi baramwingingaga ngo azagaruke abigisha ibya Kristo no ku isabato ikurikiyeho. Imana inezezwa n'abashishikarira kwiga ibyayo mu ishuri ryo ku isabato. Ibyakozwe n'Intumwa igice cya 14. Ibitangaza intumwa zakoraga. Pawulo na Barinaba bagiye mu masinagogi y'Abayuda babamenyesha ibya Yesu, maze abantu benshi barizera. Nyamara ntahabura ishyari. Abayuda bangaga iryo zina, boshya abaturage, maze bashaka kwica izo ntumwa, nuko zirigendera. Izo ntumwa z'ijuru zigeze i Lusitira, zihasanga umuntu wavutse aremaye, maze kuko yari afite kwizera kwa Mukiza, Pawulo aramubwira ati, byuka utambuke. Maze uwo mwanya arabyuka aratambuka ahimbaza Imana. Abarwariye hirya no hino ku isi, Imana ibahe kwizera kubakiza, kandi ibahe kubyuka mutambuke muhimbaze Data wo mu ijuru. Abagome bangaga Yesu barongeye boshya abaturage, maze batera Pawulo amabuye, bibwira ko yapfuye, bamujyana inyuma y'umudugudu. Bene Data bamuzengurutse, arazanzamuka arahaguruka asubira mu mudugudu. Imana nizajya idukingira ikiganza cyayo, maze turokoke ikibi cyose igihe cyose tuyivugira. Ibyakozwe n'Intumwa igice cya 15. Inama yabereye i Yerusalemu. Abatari Abayuda bakiriye Kristo ari benshi cyane, maze haba abigisha bamwe batangira kwigisha ko abatarakebwe batazabona agakiza k'Imana. Bene Data bose bagiye inama, maze bohereza intumwa mu nama ikomeye i Yerusalemu, maze abakuru n'intumwa bose baricara bajya inama kuri icyo kibazo. Aho inama zitari, imigambi ipfa ubusa. Intumwa n'abakuru na bene Data bose bayobowe na mwuka bandikiye abari hose ko gukebwa ntacyo kumaze, ahubwo ko kwakira Kristo muri wowe ari byo bigukiza. Babibukije nanone ko bakwiriye gukomeza kwirinda, kuko abatazi Imana baryaga ibihuma
guhumanya imibiri yabo. Kubwo kwakira Kristo dukomeza amahame yo kwitungira amagara mazima. Hari impaka nanone zongeye kuba ubwo Pawulo yahitagamo kutajyana na Mariko mu murimo. Barinaba wari wuzuye ubugwaneza no gucisha make yajyanye nawe mu murimo, maze Pawulo ajyana na Silasi. Yohana wahibwe Mariko yaje kuba umuntu ufite akamaro, kuko na Pawulo yagize ubwo amutumaho ngo amusange amufashe. Ntitukagire uwo duheza mu murimo kubera intege nke afite uyu munsi, kuko ntawe Imana idakoresha. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 16. Mwene data Timoteyo yari umusore ukunda Imana cyane kandi yizeraga izina rya Kristo. Nyina yari umuyudakazi kandi yamwigishaga ibitabo bikubiyemo amategeko n'amasezerano y'Imana. Uhoraho aho umugisha abategurira abana babo kuzaba abakozi b'Imana. Timoteyo yahagurukanye na Pawulo maze batangira kubwiriza ubutumwa bwiza ahantu hose. Ubwo bageraga i Filipi bahasanze umugore witwaga Lidiya wacuruzaga imyenda ihenze cyane mu mujyi witwa Tuwatira. Uwo yubahaga Imana yahatiye bene data kujya gucumbika iwe, ndetse arabatizwa n'ab'umuryango we bose. Hari umukobwa warimo amadayimoni menshi yavugaga ibizaba ku bantu, maze ba shebuja bakishyuza uwo ahanuriye. Uwo yakurikiye ba Pawulo avuga ati, aba ni abantu b'Imana kandi barigisha inzira y'agakiza. Umugambi wa Satani ni ukutwereka ko afatanije natwe, naho ashaka umutego azayoberezamo abantu. Pawulo yahise ategeka abadayimoni kumuvamo, nuko ba shebuja bafungisha izo ntumwa. Muri gereza bararirimbye maze inzugi zirafunguka. Uwari ucunze gereza abikubita imbere, maze abajyana iwe arabatizwa n'abo mu rugo bose. Ijambo ry'Imana rikomeza kwamamara cyane. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 17. Imana itamenywa. Pawulo na bagenzi be bakomeje kugenda hose maze bagera i Tesalonike barigisha, ariko abayuda baho bashaka inzererezi zitagira ikinyabupfura maze bajya guteza umutekano muke muri uwo mujyi. Ibyo byatumye Pawulo na Silasi bigira i Beroya. Ab'i Beroya bari beza, bahoraga basoma ibitabo ndetse bagacukumbura ngo barebe niba ibyo babwirijwe ari ukuri. Imana iha umugisha abacukumbura mu byanditswe ngo barebe niba ibyo babwirizwa kuri YouTube, kuri WhatsApp, mu nsengero basengeramo niba ari ukuri kwa Bibiliya. Pawulo yagiye no kubwiriza muri Atenayi, umujyi ukomeye w'Abagiriki. Yabonye bafite ibicaniro batambiragaho imana zitandukanye, kuko bahoraga bifuza kumenya niba hari indi mana batazi. Bubatse igicaniro bandikaho ko ari icy'Imana itamenywa. Bibwiraga ko igihe cyose iyo mana yaza bahita bayereka ko nayo bayitambiraga ibitambo. Pawulo yahise bigisha amahame akomeye. Yabigishije irema, kuko yavuze ko ariyo yaremye amahanga yose. Yabigishije kubabarirwa ibyaha, kuko yababwiye ko Imana yirengagije iminsi yo kujijwa. Yabigishije urubanza, kuko yababwiye ko izaca imanza. Yabigishije izuka no gutsindishirizwa kubwo kwizera, kuko yababwiye ko ari uwo Imana yazuye kandi ko ari we tuboneramo agakiza. Benshi mu banyatenayi barizeye. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 18. Akwila na Purusikira. Pawulo avuye muri Atenayi yagiye i Korinto, asangayo umuryango wubahaga Imana. Akwila na Purusikira babanye na Pawulo, kuko bose babohaga amahema kugira ngo babone imibereho muri icyo gihe. Umwami Yesu yabonekeye Pawulo maze aramubwira ati, ntutinye kandi we guceceka. Imana ikomeze kutumara ubwoba mu murimo wayo. Abayuda bareze Pawulo
kuri Galiyo wari umutware, maze yumvise ko bapfa iby'idini arabirukana. Pawulo yakomeje umurimo mu bihe bigoye by'akaga n'akarengane, ariko Imana iramukomeza. Umugabo witwaga Apolo wari umuyuda kandi wizeraga Yesu, yabwirizaga n'imbaraga kandi ari intyoza cyane, nyamara akaba yarazi umubatizo wa Yohana wonyine. Akwila na Purusikila baramufashe bamujyana iwabo ndetse bamuhugura biruseho. Imana iha umugisha abaharanira gukuza impano za bene data b'ababwiriza butumwa bari hirya no hino ku isi. Apolo uwo yakomeje kujya afasha abizera kuko yerekanaga mu byanditswe ko Yesu ari we Kristo. Isi ikeneye ababwiriza bigisha bareba mu byanditswe byera. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 19. Ijambo rya Kristo muri Efeso. Pawulo yagiye muri Efeso igihe Apolo yari i Korinto, maze ahura n'abigishwa bamwe asanga bazi bike kuri Kristo, nuko arabahugura ababatiza mu izina rya Kristo, maze abarambikaho ibiganza nabo buzura mwuka wera. Pawulo yakomeje kubwiriza muri Efeso mu isinagogi, maze abayuda bamwirukanye atira icyumba cy'ishuri rya Turamo abariho ajya yigishiriza iminsi yose. Hari agatsiko k'abigisha b'abatekamutwe birukanaga abadayimoni bavuga ngo ni mu izina rya Kristo uwo Pawulo avuga. Izo nzererezi z'abayuda ntizari zarakiriye Kristo ngo abe umwami w'imibereho yabo. Zimwe muri izo nzererezi zari abahungu 7 b'umuyuda witwaga Sikewa, utewe na dayimoni yahise abasingira arabakubita abaciraho imyenda bahunga bambaye ubusa. Igihe kirageze ngo Kristo tumwakire abe umwami ukorera mu bugingo bwacu. Abizeye Imana bo muri Efeso bazanye ibitabo byabo by'ubupfumu barabitwika, maze babaza ibiciro basanga bari barabiguze miliyoni nyinshi cyane. Muri Efeso Pawulo ntiyigeze atuka imyizerere yabo, ahubwo yigishaga izina rya Kristo kuko ari ryo rikiza. Abacuzi bo muri Efeso baramufashe bamujyana kumuregera umunyamabanga nshingwabikorwa w'umujyi. Uwo muyobozi yasheshe urwo rubanza abategeka gutaha. Uko niko Imana yarakoye Pawulo. Natwe Imana izajya iturengera mu makuba yose. Muri iki cyumweru cyose Imana izatuyoboze mwuka muziranenge. Umpe Bibiliya imbwira iby'ubugingo, umpe n'amagambo Yesu yavuze. Tugeze mu mwanya w'ibibazo. Icya mbere, Simoni umunyakurene wa undi bitaga Rukara yakoze iki? Icya kabiri, ni ayahe mahame atatu Pawulo yabwirije abanyatenayi ahereye ku gicaniro yasanzeyo? Icya gatatu, ni uwuhe mubwirizabutumwa Akwila na Purusikila bahuguye ku buryo buruseho? Imana ibahe umugisha.